ubwo mbere yo gutangira twasaba umushumba wacu aturagize Imana. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimye, uri Imana nziza, uri Imana y'icyubahiro. Tuciye bugufi imbere yawe, turaguhamagaye ngo ubane natwe muri aka kanya. Duhagaritse kirogose y'umwanzi Satani mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Gahunda zose zigiye kuvugirwa hano ziyoborwe nawe, kandi urakoze kuri kumwe natwe. Ni mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti nsenze nizeye. Amen. Amen. Muratangira. Mbere yuko twaza kubaza ahubwo mwaduha a presentation y'ibyo mwateguye kugira ngo tuze kubona aho duhera natwe tubaza presentation y'ibihari ibyo mwateguye tuze kubonera natwe ibyo tubaza. Murakoze cyane. Murakoze. Igiterane gifite insangamatsiko ivuga ngo guhirika ubwami bwa Satani. Icyo giterane cyatumiwemo umukozi w'Imana uvuye mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo yitwa Prophet Neema Sikatenda. Ni umukozi w'Imana, Imana iri gukoresha ibitangaza ku isi hose muri iyi minsi. So twagira umugisha wo kumwakira, tuzagira umugisha wo kumwakira iwacu hano muri Zerafat. Ndibaza ko ariho turi bwibanze tubaza ibibazo byacu. Hanyuma nziko muri abanyamakuru b'umwuga hari n'ibindi mwari mufite, uyu niwe mwanya wo kubibaza kuko mufite byinshi mwifuza kubonana n'umukozi w'Imana Bishop Harerimana Jean Bosco. Uyu munsi arahari, niwe watumiye uyu mukozi w'Imana Prophet Neema. Ni byinshi mwari mufite, mwari mutegereje kumubaza, noneho arahari. Uko igiterane kizagenda ni ku tariki y'umunani, kizabera hano mu rusengero rwacu. Izaba ari kuwa gatatu, kuwa kane naho mu rusengero, kuwa gatanu mu gitondo tuzaba dufite amateraniro y'abakozi b'Imana, amahugurwa mu gitondo. Hanyuma nyuma ya saa sita habe igiterane cy'ububyutse. Kuwa gatandatu tariki 11 kizabera kuri Serena. Izaba ari dine murayumva ko izaba arimo abantu bake, ariko bazagira umwanya wo gusabana nabo bakozi b'Imana. Hazaba arimo n'abaramyi bazaba bahimbaza Imana. Tuzarya tunywe mu byo kurya by'umubiri, hanyuma tugaburirwe mu byo kurya by'umwuka. Hazaba n'igihe cyo kuganira nabo bakozi b'Imana, banatwifuriza umwaka mushya wa 2022 uzaba ugiye gutangira. Ndibaza ko ariyo gros plan y'ibintu turi buganireho. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Nitwa Joel, nkora ku Iyobokamana TV. Ikibazo cya mbere ndi bubaze, ntabwo ndi buhite njya ku giterane cyane, ndabanza baze Bishop. Hari umukozi w'Imana uherutse kuvuga yuko abantu bafite imbaraga cyangwa basengera abantu ariko abantu bitura hasi, ngo yuko atari abakozi muri ministeri y'ubwami bw'Imana. Ibyo bintu Bishop kari umunyabitangaza, nawe tubona abantu bahirima mu buryo butandukanye ariko basengera. Niki yavuga wenda ku bantu bafite imitekerereze nk'iyo ngiyo cyangwa kuri uwo muntu wabivuze? Murakoze cyane. Murakoze ku bw'icyo kibazo mumbajije, kandi mbona ubwo ntabyumvise uwo muntu wavuze gutyo. Nekereza ko byaba ari ukwiyitirira uwo mwuga, kwiyitirira ko ari umukozi w'Imana, ariko mu by'ukuri hari ibyo yirengagiza bizi. Ntabwo abantu basengera abantu ngo biture hasi biba bivuze ko bakorana na Satani. Ahubwo ntekereza ko yaba yarakivuze wenda mu buryo nakita se bw'amarangamutima ye, cyangwa se wenda bw'umwuka wo kurwanya abandi bakozi b'Imana bameze gutyo. Kugisubiza neza rero numva mwanyemerera ngakoresha Bibiliya, kuko twese niyo dusoma, kandi ku bantu bemera Yesu nk'umwami n'umukiza, ntekereza ko icyo kibazo kiraza kuba cyoroshye kugisubiza nkoresheje Bibiliya.
nshaka kuvuga ko kwitura hasi bitavuze ko abo bantu baba bakorana na Satani. Ndaza gusoma Mariko ibice 9 umurongo wa 20 niho ndagusubiriza. Mariko ibice 9 umurongo wa 20 haravuga ngo baramumuzanira, dayimoni abonye Yesu atigisa uwo mwana cyane, aragwa arigaragura abiri ifuro. Yesu abaza se ati yafashwe ryari? Wenda ntakomeje cyane, dushobora gusoma n'umurongo wa 25 wenda kuba dukurikiye. Yesu abonye iryo teraniro ry'abantu rimushikiye biruka acyaha dayimoni ati, yewe dayimoni utavuga kandi utumva, ndagutegetse muvemo ntukamugarukemo ukundi. Imana ibahe umugisha kumbaza icyo kibazo. Niba twabyumvise, iyi ni Bibiliya kandi turimo turakorera ubwami bw'Imana. Yesu niwe waduhamagaye kandi yaravuze ngo ndagiye ariko simbasize mwenyine, ibyo nakoraga namwe muzabikora. Rero iyo umvise iri jambo biravuze ngo baramumuzanira wari utewe na dayimoni. Dayimoni abonye Yesu, ntabwo dayimoni yabonye umwana, ahubwo kandi umwana nawe ntiyabonye Yesu, ahubwo biravuze ngo dayimoni abonye Yesu. Ni ukuvuga ngo ikibazo cyari aha hantu ni uguhangana kwa Yesu na dayimoni. Bivuze ngo ni uguhangana kw'imbaraga z'Imana n'iz'abadayimoni. Rero muri makeya, kugwa kw'abantu iyo dusenga bitewe n'uwabisigiwe, haba hariho imbaraga z'Imana zihanganye n'iza Satani. Iki gihe rero niyo mpamvu uyu muntu yaguye, biravuga ngo dayimoni aramutigisa amubirisha ifuro. Ibyo mujya mubibona, umuntu yagwa akaruka. So ntabwo rero kugwa ari uko umuntu usengera abantu muri ubwo buryo yaba akorana na Satani, babyumve neza. Ahubwo biravuga ngo dayimoni yarwana ava mu muntu, ibyo bishobora kubaho. So numva rero nagisubiza gutyo. Hariho nyine uburyo umuntu ashobora gukora ikintu ari nk'ubuyobe cyangwa se ari ukuyobya abandi, ariko Bibiliya iri wazi, ntabwo nsubije nkanjye, nsubirishije Bibiliya. Rero kuba dukurikiye wenda bibazaga ibyo ngibyo, Imana ibaha umugisha ko basobanukiwe, kandi nawe urakoze kutubaza icyo kibazo. Imana ibaha umugisha. Murakoze cyane. Nitwa Dieudonné Imana ishimwe. Ndifuza ko babaza, nanjye ntago ndagera ku gitaramo ariko ndifunda ko ku giterane, ndifuza ko babaza kubigendanye. Ese iyo umuntu n'ubuhe bwoko bwo kubohoka, cyane ko iyo umuntu yikubise hasi arabohoka, mutubwira ko abohoka n'aya moko yo kubohoka abaho? Ikindi iyo umuntu abohotse abohoka no ku mutima, cyangwa abohoka ya madayimoni afite bihuriza he n'agakiza? Kuko hari abantu hanze bavuga yuko iyo umuntu bamwe mu bapasiteri babwiriza mu kubohoka cyane kurenza uko babwiriza ngo bakizwe. Mwadusubizaho iki kuri icyo kibazo? Ikibazo cyawe ni cyiza kandi urakoze kubariza imbaga y'abantu benshi. Ndagushimiye kubw'icyo kibazo. Ukuyeho ko ndi kucyumva mu buryo bubiri. Ese agakiza no kubohoka bihurira hehe? Akenshi ko umuntu abwiriza, abakora gutyo babwiriza kubohoka, wenda ntibabwirize agakiza. Ukuyeho ko njye abankurikirana kenshi barabizi hano mu rusengero, no mu biterane by'ubushizi byo mperukamo twabatije abantu benshi cyane. Ntabwo wabatiza abantu rero utabwirije agakiza. Agakiza ni kimwe, kubohoka ni ikindi, kuko Satani ashobora kuboha umuntu utarigeze agera mu rusengero, ashobora kuboha n'umuntu wageze mu rusengero. Kubohoka rero ni ukubohoka ku myuka mibi ibifunze umuntu. Nk'uyu muntu ni benshi Yesu yagiye asanga mu isinagogi. Hari uwo yasanzemo maze imyaka 18 atunamuka. Urumva niba ari mu rusengero byanze bikunze azi gukizwa, azi kugira gute. Rero agakiza ni kimwe, kubohoka ni ikindi. Byasaba inyigisho nyinshi. Umuntu ashobora gukizwa ariko wenda akaba naboshye, noneho nyuma yo gukizwa agakenera na ya mavuta yo kumubohora. Ni ibintu byasaba inyigisho ndende, ariko agakiza no kubohoka ni ibintu bibiri, kubera ko tubohoka ku myuka myinshi itandukanye. Hari igihe umuntu aba afunzwe na karande z'iwabo, hari igihe umuntu aba afunzwe n'imivumo, hari igihe umuntu aba afunzwe n'imyuka y'amarozi,
hari igihe umuntu aba afite ibirwara bidakira bituruka ku badayimoni. So, ni byinshi bisaba izindi nyigisho kugira ngo wenda abantu babyumve, ariko kubohoka ni kimwe, agakiza ni ikindi. Bivuze ngo kuba uboshye ukijijwe ntabwo byakubuza kujya mu ijuru, ariko Yesu yavuganye na Petero aramubwira ngo mukiri mu isi ko turi hano uzatumarira iki? Yesu aramubwira ngo mukiri mu isi nzabakubira 7. So numva rero nagisubiza muri ubwo buryo, ariko agakiza no kubohoka ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubundi kubohoka kwa mbere ni ugukira umwuka w'ibyaha. Hari n'abantu bavuga umuntu yakoreshejwe ibitangaza, ariko igitangaza cya mbere gikomeye ni uko umuntu akira icyaha. Rero n'umwuka w'ibyaha, iyo umuntu yakiriye agakiza aba abohotse umwuka w'ibyaha. Tuvuge n'urugero, hari nk'abantu usanga aboshywe n'umwuka w'ubusambanyi, ugasanga mu by'ukuri ubusambanyi bwe ntabwo busanzwe, ugasanga ni ibintu bisa n'ibifite izindi mbaraga zibiri inyuma. Rero iyo umuntu aretse icyaha n'igisa nacyo, nawe aba yabohotse. Numva nabisubiza gutyo, birajyana. Iyo umuntu aretse icyaha nawe aba abohotse. Amen. Ikibazo cyanjye kirimo su question A na B. A iragira uti ese Satani nawe ashobora gukora ibitangaza? Niba ari yego, ni gute umukristo w'umwana cyangwa utarakora mu by'umwuka ashobora kumenya gutandukanya igitangaza cyakozwe n'Imana n'icyakozwe na Satani? Arakoze ku kibazo cyiza atubajije, kandi ntekereza ko n'abadukurikiye mukeneye kumva icyo gisobanuro, kugira ngo nyine tuze kumenya ese koko Satani nawe yakora ibitangaza. Niba koko abikora, tuzamenya gute iby'Imana n'ibya Satani. Ni ikibazo cyiza abakristo bakeneye kumva, bakeneye no kumenya, kandi ndifuza kukigusubiza. Ikibazo ubajije ni cyiza cyane, Imana iguhe umugisha. Yego, Satani nawe yakora ibitangaza. Urugero, Mose agiye muri Egiputa, Imana mbere yuko imwoherezayo yamwigishije gukora ibitangaza kubera ko yari azi aho agiye. Agezeyo akora igitangaza cya mbere Imana yari yamubwiye, hanyuma Farawo akibonye araseka, aravuga ngo icyo ntabwo ari cyo cyanyemeza ko ari Imana yagutumye, kuko nanjye ibyo mfite abantu babikora. Biravuga ngo ahamagara abakonikoni nabo bakora ibitangaza. Ariko iyo usomye iryo jambo, hari aho iby'abarozi byagarukiye, hari aho ibya Satani byagarukiye. Mose arakomeza, kuko bageze ku cya 4 babwiye Farawo ngo icyo cyo noneho ntabwo twashobora kugikora. Bibiliya iri wazi. Iki kibazo mbajije, kuvuga ngo ese abakristo batandukanya gute ibya Satani n'iby'Imana? Yesu nawe barakimubajije, abigishwa barakimubajije, arababwira ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Icya mbere, niba wabonye umuntu akoreshwa ibitangaza, daboro nk'umukristo ukeneye kubanza kumenya imbuto ze. Niba ushaka kumenya neza koko ko ibyo bintu biva ku Mana, ukeneye kubanza kumenya imbuto ze. Noneho izo mbuto nusanga ari imbuto z'abana b'Imana, nusanga ari imbuto z'umuntu wakijijwe, bizaba bikubwira ngo uwo muntu arakorana n'iki? N'Imana. Ariko kandi nanone nsobanureho gatoya, hari igihe iyo tuvuze gutya abantu bavuga ngo ubwo uwo muntu ukoreshwa ibitangaza ntabwo ashobora gukora icyaha. Mutandukanye kuba umuntu yagira intege nke no kuba yaba atera imbuto. Ariko Yesu yagishubije neza, aravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Rero numva ku bantu badukurikiye, ku bantu warubarije, bakeneye kumenya imbuto z'abo bantu bakorana n'Imana. Imana iguhe umugisha. Ndumva ari ubwo buryo nagisubizamo. Murakoze. Yego. Koze ngenda baza ku giterane. Yego. Twumvise muvuga aho bizabera n'uburyo mubona bizakorwa, ariko numva muvuzemo abakozi b'Imana. Ese nabo muri iri torero? Cyo ni icya mbere. Hanyuma mubona bizasigira iki umukristo w'umunyarwanda kuba mwatuye umuntu uturutse i Kongo? Urakoze cyane. Urakoze ku kibazo kizubajije. Mubona bizasigira iki umukristo cyangwa bizasigira industry ya gospel hano mu Rwanda, ibiki bizayisigira?
ese abo bakozi b'Imana n'aba hano mu rusengero harimo aba hano urugero nkanjye uri kugusubiza ni njye mushumba w'iri torero ni nanjye watumiye uwo mushyitsi dufatanyije n'ubuyobozi bw'itorero hanyuma rero n'iki bizasiga icya mbere hari abantu benshi igiterane kizasiga bakiriye agakiza bakiriye Yesu n'umwami n'umukiza kabiri kubera amavuta ari kuri uwo mukozi w'Imana natwe tuzaba duhari hari abantu bazakira indwara hari abantu bazumva ijambo ry'Imana ko igiterane gifite insanganyamatsiko ivuga ngo guhirika ubwami bwa Satani so niba hariho guhirika ubwami bwa Satani nuko tuzaba turi gushaka kubaka ubwami bw'Imana numva rero ikintu igiterane kizasigira abantu daboro n'ugukizwa hari abantu tuzasiga babaye iminyago ya Yesu kuruta ko baba iminyago ya Satani hari abantu bazakira indwara hari abantu bazabohoka kuri iyo myuka twavugaga hari abantu ubuzima bwabo buzahinduka ku bw'iki giterane kuko hazaba hari amavuta adasanzwe so numva ari ubwo buryo nagisubizamo nibyo ku bazakitabira bazabona byinshi Imana izakora ku buzima bwabo amen. Murakoze. Yego. Nagaruka ku bahanzi mwatubwiye bazaririmba muri dine nabo mwatubwiye amazina yabo baramye nabahe ikindi kuri insanganyamatsiko yanyu guhirika ubwami bwa Satani nakwibaza wenda nk'ibintu byatumye mutekereza ino teme kugira ngo mwumve ko bikwiriye ko muhirika ubwami bwa Satani ni nk'ibihe bintu ubona wenda ubu bwami bwa Satani bubangamiyeho abantu cyane muri iyi minsi cyangwa se ibitiro biri kugaragara cyane buri kohereza urakoze mbere kuri icyo ngicyo guhirika ubwami bwa Satani icya mbere Yesu yaravuze ngo nimusenga muvuge ngo ubwami bw'Imana buze kabiri guhirika ubwami bwa Satani no kubera ko turashaka kubaka ubwami bw'Imana kandi icyo inyungu z'iyo bwahirimye ni izihe hari indwara zituruka ku myuka mibi iyo myuka yahunze izo ndwara ntabwo zongera kugaragara hari imyuka ifunga abantu ku bukene iyo ubwo bwami bwahiritswe abantu bava kuri iyo myuka noneho hakabaho kuba umuntu yahabwa umugisha kubera ko Satani ntabwo akunda ko abantu bahabwa umugisha icya kabiri bizadufasha iki hari abantu bari sosiyete nyarwanda ikeneye iyo wahiritse ubwo bwami bari babaswe n'ibiyobyabwenge bari babaswe n'ubusinzi bari babaswe n'amadroge ibyo bintu byose ubwo bwami bwa Satani bwahirimye niho usanga umuntu akubwira ngo njye sinzongera kuba umusinzi sinzongera gupfumura amazu y'abandi sinzongera kwidroga hari imiryango myinshi ifite ibibazo bikomeye bituruka kuri ubwo bwami bwa Satani hari imiryango ifite abana bananiranye atari uko bakananiranye ahubwo ari ukubera ubwami bwa Satani ariko iyo buhirimye umwana arabohoka akaba muzima akagirira umumaro umuryango akanawugirira sosiyete nyarwanda iyo ubwami bwa Satani bwahirimye hari abantu babana n'ubumuga iyo bumuvuyeho yigirira umumaro akawugirira n'umuryango we numva ni muri ubwo buryo nagisubizamo abaramyi bazaboneka muri dine tuzaba turi kumwe na Serge Rugamba tuzaba turi kumwe na Kanuma Damascene tuzaba turi kumwe na Aline Gahongayire hari n'abandi bashobora kuzahaboneka tutaramenya nonaha ariko nonaha abo nibo bazaboneka Yesu aguha umugisha. Murakoze ndifuza kongera kubaza ku kijyanye no guhirika ubwami bwa Satani ni terme isa nkaho ikomeye unavuze guhirika arahirika nyine ese ubwo bwami bwa Satani mwifuza guhirika ni bumeze bute cyane ko hari wenda kakantange nk'urugero hamaze iminsi hari navuga ko ari ubwami bwa Satani mu nyemerere mbyite gutyo yego bugaragaza yuko hari kugenda hagaragara abapfumu babyemera hari kugenda hagaragara ubundi wowe bivugaho iki ibyo bintu by'abapfumu ni ubwami bwa Satani mufuza guhirika ese muri ino minsi bwo ugereranyije ukuri kubibona nk'umushumba ubwami bwa Satani bihagaze bite hano hanze kugira ngo wenda unaveho naho ngaho unatubwira n'uburyo mugiye guhirika ubwo bwami bwa Satani mbere gatoya wenda yuko gisubiza nakora nka be yacyo kuko nanjye byari mu kibazo nashakaga kubaza muri iyi minsi umuntu yavuga ngo hari imyigaragambyo y'abapfumu iri kuba bakajya kuri social media bakavuga ati twagiye Gisenyi mu Kivu hariya
ati amafi yari yabuze bakayarobesha bakabishyira kuri social media, abantu bakiza indwara bakajya bagaragaza bagije gushima, ndetse bamwe mu bapasiteri bagahaguruka bakavuga ati biriya bintu sibyo, nibyo batikinitse, ni ibiki. Izo mbaraga wenda z'ibyo bintu biri kugenda biba muri iyi minsi, nicyo cyatumye muvuga muti ni ngombwa ko dutegura igiterane cyo guhirika buriya bwami, tukanazana n'uwo munyabitangaza akadufasha kubuhirika kuko birakaze. Wenda nabyo mwagira icyo mubituvugaho wenda. Ya, murakoze cyane. Icya mbere ni ukubirebera cyane muri rusange, apana wenda no kubirebera kuri abo bagiye mu mazi, wenda ibyo sinabikurikiranye cyane, ariko wenda tuvuge kuri uwo mwuka w'ubupfumu cyangwa umwuka w'amarozi. Iyo tuvuze umupfumu tukavuga abarozi, ni abantu bakorera Satani. Niba Imana ifite abakozi bayo, nuko Satani nawe afite abakozi be. So iyo tuvuze guhirika ubwami bwa Satani, nibyo ngibyo birimo. Niba hari umuntu wamarishijwe ibye n'abapfumu, niba hari umuntu waruzi ko abapfumu hari icyo bamumarira akaba yabonye ntacyo bamumariye, iyo ageze mu nzu y'Imana akabohoka, ubwo bwami bwa Satani buba buhirimye. Icya kabiri, dukeneye ko abantu bajya no mu ijuru, kuko birivuga iki? Biravuga ngo wasi ugushije ishano kuko Satani arakumanukiye. Ubwami bwa Satani rero iyo tubuvuze nabyita gute? Ni nko kuvuga ngo abantu bakeneye kumva Yesu nk'umwami n'umukiza, kuko natwe niwe dukorera. Kandi ikindi no kubwira abantu ngo ntibakeneye kujya kuraguza, kuko ibyo bintu bikurura iyindi mivumo ku buzima bw'umuntu. Ntago Bibiliya ibyemera. Ijambo ryayo riravuga ngo ni Imana ifuha ntimukaramye izindi mana. Rero ibyo ntibyabura kubaho, nta nubwo ari hano iwacu gusa, no mu isi hose birahari. Ariko cyane cyane nyine murabyumva, guhirika ubwami bwa Satani nukuzamura ubwami bw'Imana, kuko n'ubwami buhanganye. Ubwami bwa Satani n'ubwami bw'Imana biba bisa n'ibihanganye. Rero niyo mpamvu dufite iyo teme ivuga ngo guhirika ubwami bwa Satani. Ndumva nagisubiza muri ubwo buryo niba munyuzwe. Aha, hari umupfumu unabyemera witwa Sarongo. Sarongo aherutse kujya kuri social media avuga yuko ashaka umunyabitangaza wakwemera guhangana nawe, bagahurira nko ku gitangaza, agasenga Imana ye n'undi agasenga Imana ze. Sarongo aramutse asabye Bishop Harerimana Jean Bosco ko bahurira ku gitangaza kimwe ngo bagaragaze Imana y'ukuri, mwabyemera? Ukuyeho ko wenda uwo Sarongo nanamuzi, ntabwo nzi niba afite n'impamvu yo kubisaba, sinzi n'icyo agambiriye. Ariko kimwe cyo ni ukureba niba mu by'ukuri ese ubundi koko ibyo bitangaza avuga birahari, ese koko yabikora bigakunda, ese sosiyete nyarwanda iranabikeneye, ese guhura kwanjye nawe tukajya guhanganira mu bitangaza byafasha iki sosiyete nyarwanda, cyangwa se byafasha iki abantu badukurikiye. Ibyo rero byose aramutse yabinsabye, byambwira impamvu abikeneye, akambwira n'icyo biri bumarire abantu. Icyo gihe twareba niba hari icyo biramarira sosiyete, icyo gihe twabijyamo. Kubera ko ntabwo jewe si nkora ibitangaza, niba we akora ibitangaza byaba ari agashya, ariko jewe si nkora ibitangaza, ahubwo nkoreshwa ibitangaza. Kandi unkoresha ashobora kunkoresha igihe icyo ari cyo cyose abifitemo inyungu, kuko aha Mose gukora ibitangaza yari afite impamvu abimuhaye, kuko yashaka kubohora abantu be bari muri Egiputa, n'abantu babyumve. Ntabwo iyo dukoreshwa ibitangaza ntabwo ari icyubahiro cyacu cyangwa se urukundo Imana idukunze, ahubwo ni urukundo Imana ikunze abadukurikiye. So rero numva nta n'impamvu njye mfite yo kujya guhangana nawe uzamubwire ko ngenda akora ibitangaza, ahubwo njyewe nkoreshwa ibitangaza. Ariko niba wakora ibitangaza muzabicunge neza, mumenye koko niba bikora, niba ari ukuri. So numva nagisubiza muri ubwo buryo, kuko ibyo ni nkuko nonaha wambaza ngo ngaho dukorera igitangaza nicaye aha ngaha, ubwo yaba ari njye nyine ubikora. Ariko munyumve neza n'abadukurikiye babyumve, njye si nkora ibitangaza. N'abandi bajya babimbaza ngo ndashaka uze dukorera igitangaza. Oya, ntabwo nkora ibitangaza, ahubwo nkoreshwa ibitangaza. Unkoresha rero ankoresha mu nyungu z'icyo ashaka cyangwa z'umuntu ashaka kugirira neza. So numva nagisubiza muri ubwo buryo. Imana igumugisha ku icyo kibazo. Murakoze. Kiriho njyewe ikibazo ariko ndakibaza nk'umuntu utari umuntu ufite experience cyane cyane ku bijyanye
n'itorero cyangwa se kuba mu rusengero cyane baza kuza kwihangana n'ikiba kitajyanye nuko bigomba kuvugwa. Yego. Icyambere ndi kubaza cy'amatsiko kubera iki ubundi imyaka yose yabayeho abantu bigishwa ijambo ry'Imana kubera iki badafata. Kuko imyaka yose ntabwo turabona umuntu graduatinga tuvuge ngo uyu nguyu yagize kuri level runaka kuzagera kugira ngo azongere agwe, ntabwo bishoboka kuko abantu bose baragenda bakazamuka byagera no kuri babandi babashumba ugasanga noneho nibo banyamafuti ya mbere kandi bo tuzi ko bashobora kuba barageze kuri level yo hejuru. Biterwa n'iki imyaka yose abantu bigishijwe icyaha kuki bakomeza kugikora niba wenda hari ubushakashatsi mwakoze kuri iyo ngingo. Hanyuma umuntu akibaza ati se ijambo ry'Imana rimwe na rimwe niryaba ribuza umudendezo abantu, kuko uzasanga hari ahantu hamwe namwe abantu babuzwa ibintu bumva ko ari byiza. Yego. Ugasanga ijambo ry'Imana ravuga ngo ni icyaha, n'urugero wenda kunywa agacupa, abantu kuba biyambarira uko bishakiye, ugasanga nta muntu umwe yabangamiye wenda barishimye kandi Imana yakuremye ivuga ngo ube ku isi yari ibizi byose ukuntu bizagenda. Sinzi nimba ari uko interpreta nabi wenda biza kugira ngo umuntu abyigishwe mu buryo bukwiye cyangwa se ari ukuntu naka ku bijyanye n'umudendezo, kuba ijambo ry'Imana rishobora kubaniye abantu ibyishimo wenda bakwifuje kuba barimo. Hanyuma ikindi kijyanye n'icyo ngicyo, ese umuntu tuzamenya ngo ari kuri level yihe yo kugira ngo tumwizere tuvuge tutuye nguyu yagize kuri level yo kujya mu ijuru. Umuntu ajya muri bavuga tuye nguyu ni umukozi w'Imana koko. Ubwo muri no minsi turi kubona n'abahoze ari abakozi b'Imana babandi twizeraga ari banyabyaha ba mbere bari ku isi. Imana iguha umugisha ku kibazo kizubajije, ku badukurikiye namwe Imana ibaha umugisha. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo umuntu afata ryari, kuki tubona ibyaha bikomeza gukorwa kandi ijambo ry'Imana rihari. Icya mbere ni uburyo nagisubiza mu buryo bibiri ntanze nk'urugero. Ushobora kuba ufite umuntu ushinzwe wenda gukoropa ahantu, ariko hakaba hari undi nanone wihaye gahunda yo kujya aza kwanduza aho wakorobye. Turi mu isi ya Satani kandi ikibazo ubajije kimeze nk'ikibazo, kimeze nk'ikintu Eliya yigeze avuga abwira Imana ari mu kibazo, arayibwira ngo erega abahanuzi bose barashize, ni njyewe muhanuzi usigaye njyenyine. Mu by'ukuri nubwo wenda dushobora guhura n'abakora ibyaha, dushobora guhura n'abantu wenda banakoreye Imana tubizi, nyuma bakagwa, nyuma bakongera bagasubira mu byaha, ariko nanone haracyari abandi bantu bacyubaha Imana, bagikorera Imana, barwana iyo ntambara. Gukizwa no kujya mu ijuru ni urugendo rwa buri munsi, kuko none Satani ashobora kugambira kugukoresha icyaha, kandi ntabwo ari twebwe twishoboza kudakora ibyaha, ahubwo ni Yesu udushoboza kudakora ibyo byaha. So rero kuvuga ngo abantu barafata, niba wowe wenda warabonye uwo byanze ntafate, ariko hari n'abafata ukumva arafite gahunda yo kujya mu ijuru, ukumva aratinya icyaha n'igisa nacyo, kandi ukumva arashaka nyine guharanira kujya mu ijuru. Rero ntabwo ari ukuvuga ko abantu bose badafata, ariko ikiri inyuma y'uko ibyaha bikomeza kubaho ni Satani. Ari nayo mpamvu duteguye igiterane gifite intego ivuga ngo guhirika ubwami bwa Satani. Iyo buhirimwe wa mwuka wo gukora ibyaha usa n'uvuye ku muntu, noneho umuntu akumva yakiranuka. Ndumva kuri urwo ruhande ari ubwo buryo nagisubizamo, kuko tukiri mu isi Satani azahora ashuka abantu, kandi azahora ashaka nyine nawe abazajyana nabo mu muriro. So numva icyo ari uburyo nagisubizamo. Icya kabiri warubajije wenda rimwe na rimwe usanga hari ibintu twita ibyaha ku isi kandi tuzi ko byaremwe n'Imana. Imana yarabishyizeho ari byiza, wenda bya bindi bidashobora kuba bibangamiye amategeko asanzwe abantu bagomba kuba bakurikiza. Yego. Ugasanga ariko muri Bibiliya cyangwa se ko twigishwa tukabwirwa ko ari ibyaha, kandi ibyo bintu ugasanga umuntu wese n'umukristo na wa wundi waminuje mu Kristo nawe icyo ngicyo kisangamo buri munsi. Yego. Ubwo ijambo ry'Imana niryaba mu bundi buryo wenda runaka ridashaka ko abantu wenda bidagadura, ahubwo buriya nuko abantu batarabimenya kwidagadura kwa mbere kuba mu ijambo ry'Imana, kuba no mu barokore
turidagadura, turabyina, turishima, dufite amahoro. Ahubwo iyo umuntu ataragera muri icyo gihe cyangwa se ataraba muri iyo myemerere agira ngo wenda abantu aho ari niho heza. Ariko nanone ngisubize gutya, Yesu yaravuze ngo ushaka kunkurikira yiyange, kandi agomba kugira ibyo asiga, ku bantu badukurikiye. Hari umudendezo tudakeneye kubamo tukiri mu isi, dutegereje ko tuzawubamo turi mu gihugu cyo mu ijuru. Usibye n'ijambo ry'Imana, habe no mu buzima bwacu busanzwe hari ibyo tuba twumva dukeneye ariko tutemererwa, kandi ibyo twemererwa byose siko bitugirira umumaro. Rero gukurikira Yesu nuko usabwa kugira ibyo wiyima. Nabwiye abantu ndababwira ngo kureka ibyaha ntabwo ari uko byadushaririye, ahubwo nuko twashatse gukurikira Yesu. Kandi nyine iyo ushaka gukurikira umuntu, iyo ushaka kuba mu bwami, wubaha amahame yabwo, wubaha amahame y'ubwo bwami kugira ngo ububemo. Numva rero ntabwo ijambo ry'Imana ntabwo ribuza abantu umudendezo, ahubwo ritanga umudendezo ku bantu babirimo barabizi. Uzabona abantu basenga, ubona umuntu ararize nta muntu umukubise kubera ko yishimye agera ku rundi rwego rwo hejuru. So rero iwacu haba umudendezo cyane kuko dufite abantu bagiye baza barushye, uyu munsi bafite amahoro. Dufite abantu bagiye baza bahorana agahinda, akanywa inzoga ariko ntizimara agahinda, akanywa urumogi ntibimara agahinda, ariko yahura na Yesu agahinda kagashira. Rero nemeza ko mu kirokore niho hari umudendezo ahubwo kuruta ahandi, nuko abantu batarabimenya. Karibu nimuhagera muzamenya umudendezo uhari. Imana iguhe umugisha. Urakoze. Ndagaruka ko ibintu umaze kumusobanurira. Yego. Nge ikibazo mfite ndibaza, wavuze ko udakora ibitangaza ahubwo bikoreshwa. Ese ni irihe banga ufite byo gukoreshwa ibitangaza? Kuko hari abantu benshi babyifuza, Joel, aba basore, abandi bapasiteri batandukanye bashobora kwifuza nabo gukora ibitangaza. Bisaba iki kugira ngo umuntu abe yakoreshwa ibitangaza? Ibyo ndabihuza ninjira mu rusengero, hari ibintu nabonye hano imbere y'intebe, ndabona n'imbago n'utugare. Umuntu yakwibaza kuki biri mu rusengero, ese nibyo abantu mwasengeye, kuki mubishyira hano ku altari? Nabyo mubiduhere ishusho, kuko hari abantu bavuga wenda ko najyaga mbyumva mbere ko hari abantu bagaragaza ko bataye imbaga ariko kuko batari barwaye. Nabyo mubiduheho briefing, kuko hano ndabihabonye kandi biragaragara ko nyine byakoreshejwe. Ikindi ni cya gatatu, mwaza kumpabarira, izina ryawe kuri ubu riratumbagiye cyane, riri hejuru. Sinzi niba ari umunyarwanda utarizi, ariko Bishop ntabwo tumaze imyaka myinshi cyane tukuzi. Waduha background gato yawe mbere yo gushinga itorero, wabagahe, wakuriye muri itorero, mbega ubuzima bwawe mu gakiza ubutubwiraho mu ncamake. Urakoze. Urakoze. Reka mbere kuri background yanjye wenda mvuge mu ncamakeya. Gizwa nakijijwe mu 1995, nyuma y'intambara nibwo nakiriye agakiza. Nakakiriye mu itorero rya DPR, niho nakirijwe, niho nakiriye agakiza. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi mbajije ikibazo, ndacyari umugenzi ujya mu ijuru. Ubuzima bwanjye muri icyo gihe cyose nagiye ndangwa no gusenga, kandi impano abantu bambonaho none n'icyo gihe nari nzifite, ariko kubera umuco wenda w'itorero rya DPR ntago byabaga byoroshye ko bakurekura kugira ngo ukore, kuko impano ikurimo igaragara iyo wageze aho igomba gukora. Ariko nari mfite amasezerano y'uburyo Imana izankoresha, yewe no gufungura itorero nabibwiwe ntaranatekereza ko ibyo binabaho. Ibyo ni muri ADPR bagiye babimpanurira, ari abahanuzi benshi tuziranye ntari buvuge hano, bagiye bampanurira ibyo ngibyo. Ariko babihanura nyine nanjye nabonaga nta nzira zihari, ariko Imana yo yari izikiri kuvuga kandi ko kizasohora. Rero kuva icyo gihe nabaye umunyamasengesho, umuvugabutumwa, hanyuma gutangira umurimo w'Imana nawutangiye mu 2013. Ntangiriye ku Gisenyi, aho niho natangira umurimo w'Imana. Igihe kiza kugera nza ni Kigali,
ngeze i Kigali nahereye i Nyamirambo mu Miduha, benshi barahazi. Haza kuba hatoya, tubona ko tugomba kwimuka tukajya hanini, tuza ahangaha mu rusengero rwacu rw'i Remera, hano hamwe no kwa Rwahama, wenda ko badukurikiye kugira ngo banabyumve. Aho ngaho ubu niho turi gukorera umurimo w'Imana. Umuntu rero muri kuvugana n'uwo nguwo, nicyo gihe natangiriye kumbwira ngo izina ryanjye riratumbagiye cyane, nta muntu utabizi, ahubwo urakoze kumpa ayo makuru. Ntago nari mbizi ko izina ryanjye ryatumbagiye, nzi ko nkiri hasi kandi ndacyasaba Imana kunzamura, ariko niba ari hari koko abantu barizi, ubwo hari impamvu. Gusa Imana izamfashe abenshi baba ari abarizi neza, kuko nanone ntabwo izina ry'umuntu ryazamuka ngo abantu bose barimenye neza, haba hari n'abarisebya, ibintu nk'ibyo ngibyo. Numva background yanjye navuga ariyo ngiyo gatoya, mfite umudamu n'abana 3, nkomeje gukorera Yesu. Reka rero njye ku cyambere, niba unyuzwe njye ku cyambere kivuga ngo Joel yifuza gukora ibitangaza. Hari n'abandi bapasiteri bifuza gukora ibitangaza. Kuva nahura n'abanyamakuru ni wowe muntu mbajije ikibazo nkunda. Buriya nabari abapasiteri babisebya, abo wisaba pasiteri, burya mu mitima yabo bifuza kubikora, bagize umugisha nabo babikoreshwa, ariko abonye atabikoreshejwe nyine akaba yashaka uko abisebya, kubera ko Satani ikintu cya mbere atwambura ni ubumwe. Ikijyanye no gukora ibitangaza, urambaza ngo ese biva he, umuntu yakora iki kugira ngo nawe akoreshwe ibitangaza? Ndifuza gusubirisha Bibiliya, kuko ngewe mbivuze kandi njya mbikoreshwa, ari igihe mwagira ngo nakoresheje amarangamutima. Reka dusome ijambo ry'Imana tugiye gusanga mu gitabo cya Matayo ibice 10 umurongo wa mbere. Haravuga ngo ahamagara abigishwa, ni Yesu wabahamagaye, ahamagara abigishwa be 12, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Icyo ni kimwe. Dusome kandi nanone mu Bakorinto ba mbere kugira ngo bisubirize rimwe. Mu Bakorinto ba mbere, ko ikibazo bajije ni cyiza, birasaba ko tukisubiza twitonze. Abakorinto ba mbere ibice 10 byaho na 2. Abakorinto ba mbere ibice 10 na 2, dusome n'umurongo waho. Dusome ku murongo waho wa 10 wa 27. Hari ijambo rivuga ngo nuko rero muri umubiri wa Kristo, kandi umuntu wese wo muri mwe ni urugingo rwawo. Imana yashyize bamwe mu itorero, ubwa mbere intumwa, ubwa kabiri abahanuzi, ubwa gatatu abigisha, maze ishyiraho abakora ibitangaza, n'abahawe impano zo gukiza indwara, n'abahawe gufasha abandi, n'abahawe gutwara, n'abahawe kuvuga indimi nyinshi. Mbese bose ni intumwa, bose ni abahanuzi, bose ni abigisha, bose bakora ibitangaza? Numva nshaka gusubiza nkoresheje Bibiliya. Wavuze ngo ibitangaza biva he, umuntu yakora iki ngo abikore? Icya mbere, impano ubwabyo nyine urabyumva, impano ni ikintu umuntu yahawe, kandi Yesu kuba mwemera tumuzi nk'umunyabitangaza. Aje yahanganye n'abafarisayo, ariko yakoraga ibitangaza. We nta nubwo yakoreshwaga, ahubwo yakoraga ibitangaza. Uwo Yesu rero niwe dukorera. Twasomye ijambo rivuga ngo arabahamagara, abaha ububasha bwo kwirukana abadayimoni, bwo gukiza indwara. Mu itorero Imana ishyiramo batandukanye, ishyiramo abahanuzi, ishyiramo abigisha, ishyiramo abakora ibitangaza, ishyiramo intumwa. Izi mpano zose kuki Imana izishyizemo? No kugira ngo yubake ubwami bwayo. Rero gukoreshwa ibitangaza ntabwo ari umuntu ubyiha, ahubwo nuko Imana ishobora kukwitegereza ikabona ihisemo. Igihe yatoranyaga Mose, ntabwo ari Mose wayisabye kwimutoranya, ahubwo Mose yatoranyijwe n'Imana mu by'ukuri atarabizi. Iramubwira ngo ndashaka kugutuma, imwigisha gukora ibitangaza. Dawidi atumwaho na Samweli, ntabwo ari Dawidi watoranyije gukorera Imana, ahubwo Imana yatoranyije Dawidi ngo akorere Imana. So rero
iyo Imana iguhamagaye ishobora kuguhamagara mu mpano zitandukanye. Abaririmbyi ni impano z'Imana, abaprotokole mu rusengero ni impano y'Imana, abadiyakoni ni impano y'Imana, abigisha ni impano y'Imana. Ndanabakunda cyane aho muri abafite impano zo kwigisha, Imana ibaha umugisha. Abahanuzi ni impano y'Imana. So rero nta handi biva kuri Yesu. Numva rero nagusobanurira niba Joel nawe ashaka gukora ibitangaza nkuko wabivuze, ntabwo nzi ko nawe afite icyo cyifuzo, ariko nakomeza atitiriza Imana, nakomeza asenge, yegera Imana. Imana nibona ko ari ikwiye kumukoresha izabimukoresha, nibona ko ikwiye kumukoresha mu mwuga w'iyobokamana TV nk'umunyamakuru izabimukoresha. Abo bapasiteri nabo ikintu kimwe navuga gishobora gutuma n'Imana itabakoresha byinshi, kandi nge nanabyifuzaga, tugize umugisha twakoreshwa ibitangaza turi benshi, kuko abanyarwanda bakeneye izo mpano kugira ngo zibafashe. Ariko niba uri umupastor, uri umukozi w'Imana, ikibazo cya mbere ukeneye kumenya impano yawe, warangiza ukubahiza abandi kugira ngo nawe Imana iziguhe. Kuko ntago wafata impano wenda y'abanyabitangaza cyangwa y'ubuhanuzi ngo uyisebye hanyuma ngo ejo Imana izagukoreshe muri ayo mavuta, ntabwo bishoboka. So rero ndumva nakigusubiza muri ubwo buryo, ni Yesu utanga impano, nta yindi nzira wanyuramo ngo ubone ibitangaza ku bwanjye, ahubwo ni Yesu ushobora kugutoranya akagusukaho ayo mavuta. Ko biravuga ngo ahamagara abigishwa abaha ubutware, atari abaha ubutware ni abantu nk'abandi. Ihamagara Mose imwigisha gukora ibitangaza, itaramuha ibitangaza ni umuntu nk'abandi. Numva rero ari uburyo nasubiza mu cyo kibazo. Urakoze, Yesu aguhe umugisha. Amagare yego icyo nacyo reka nkigusubize. Wabajije uti ese imbago mbona hano mu rusengero, ese ari amagare mbona, kubera iki mubishyira mu rusengero, kubera iki biri ku ruhimbi, biva hehe? Dufite ubuhamya bw'abantu benshi, dufite amavideo y'abantu benshi bagiye baza bazifite. Nuza kwegera Joel, hari n'uwazitaye ejo bundi areba, we numva yari yateranye. Aho biva nta handi, nuko kuza arwaye, kuko bira yavuze ngo abaha ubutware bwo gukiza abarwayi no gusengera abamugaye bagatandukana n'ubumuga bwabo. Rero iyo umuntu aje afite izo mbago tukamusengera agakira, tumusaba kuzisiga iyo abishaka. Hari ukubwira ati ntago nakongera kujyana iyi mbago, biragatsindwa, ubwo mbonye nyikira nkaba mbonye amaguru mazima, reka nsige iyo mbago, ntago nzongera kugendana nayo. Hari abantu bibaza ngo kubera iki muzishyira mu rusengero? Namwe ndaza kugisubiza, ariko namwe nimubambariza muzababaze ngo ese kubera iki habamo na bafure. Sindumva umuntu mbaza icyo kibazo, ariko usanga abantu bafite ikibazo ngo kuki imbago ziri mu rusengero. Icya mbere, dukeneye kugira ibihamya by'imirimo y'Imana. Niyo mpamvu Yesuwa yababwiye ngo mutoragura amabuye muri Yorodani, kugira ngo abana bacu bazavuka muzababwire ko twambutse Yorodani ku manywa y'ihangu nta mazi arimo. Ariko se bazabyemezwa n'iki? Muzabereka amabuye mwatoraguyemo. Ni nk'uko wambaza ute se ubuhamya bumariye icyo abantu, kuki umuntu akira akagaruka gutanga ubuhamya? Ni ukuvuga ngo hari umuntu uza atwaye imbago yabona abandi barazisize, bikamuha kwizera ko nawe Imana yamugirira neza. So rero kuzishyira hariya nta kindi, ni imirimo y'Imana. Dukeneye kwerekana ko Yesu yakoze imirimo, dukeneye kwerekana ko hari umuntu wahageze arakira. Ni ibihamya. Ejo dushobora kubikoramo n'ibitabo, tukandika ibitabo nk'uko dusoma ibyakozwe n'intumwa. Ubu tuzi ko ibitangaza byabayeho kuko banditse ibyo Yesu yakoze. Iyo batabyandika ntabwo byajyaga gukunda. Rero ambref, niyo mpamvu gusa, nta yindi. B yacyo wavuze ngo twagiye twumva ko hari abaza bakazisiga, ariko mu by'ukuri atari byo, wenda batari barwaye. Niba byaranabayeho, nta bihamya mfite, kuko kugira ngo wenda nemere icyo kintu nabyansaba ko mpura n'umushumba wabikoze, wenda akabipanga gutya akabitekinika. Njya nkunda kuvuga ngo ubu ngubu ushatse kumenya amakuru ya APR ntabwo wayabaza umufana wa Rayon, ko hari ibindi yakubwira. Ushaka kumenya amakuru ya Rayon ntiwayabaza umufana wa APR, hari ibindi yakubwira. So nubwo buryo nakivugamo. Ikindi navuga, nekereza ko umuntu ushaka kubeshya
yashaka ahandi ajya kubeshyera, ariko kubeshyera hano iwacu mu Rwanda ni ibintu utamaramo n'iminota ingahe, kuko niba nabonye bafasha abantu ngo bahimba message z'uko bipimishije covid, ari ibintu bibera muri telefone y'umuntu, ibi bintu bakabimenya ukuntu hano bamenya amakuru bagira ngo nabo barerekwa. Rero umuntu waba ashaka kubeshya ibyo bintu, nge namugira inama yo kubijyana ahandi, kuko hano ntiwababeshya kabiri, ntago bikunda, ntago hano wahabeshyera kabiri. Numva ari ubwo buryo nagisubizamo. Nifuza kubabaza ni Dieudonné. Yego. Nifuza kubabaza nti umuhamagaro waje ute? Umuhamagaro wa umushumba Bishop waje ute? Ese niki cyatumye cyagusunikiye gutangiza itorero rya Zarafat? Ese impano zo kwerekwa no gukoreshwa ibitangaza zaje ryari? Ikindi cya kabiri udusobanurire se gusengera ku musozi no gusengera mu mazi no gusengerwa n'umuntu wari wese, cyangwa se yaba ari umuhanuzi yaba ari umushumba, bigira agaciro ki? Ari ugusengerwa no kwisengera ku giti cyawe? Ikindi cya kabiri cya gatatu ndasana ku mukozi w'Imana, ni umukozi w'Imana ki? Ngarutse ku giterane turiho, ni umukozi w'Imana ki? Ese n'ubuhe butumwa budasanzwe yazaniye Abanyarwanda? Imana iguha umugisha. Ikibazo ubajije nacyo ni cyiza, Imana iguha umugisha nawe. Impano zaje ryari? Umuhamagaro imini waje ryari? Gusengerwa ni byiza, kwisengera se byo bigenda gute? Ntabwo tubuza umuntu kwisengera, umuntu nawe yemerewe kwisengera, ariko impamvu Imana yashyizeho abashumba igashyiraho abatambyi ni ukubera ko uko ni ku bwami bwayo bwubatse. Hari amavuta aha abo bantu. Wibuke, niba wibuka neza ku badukurikiye, Imana iza kureba Mose yaramubwiye ngo numvise gutaka k'ubwoko bwanjye, numvise iminiho banihishwa n'uburetwa. Ni ukuvuga uko kubyumva abo bantu barasengaga, uko kubyumva abo bantu baratakaga, ariko Imana ibyitegereje ibona hakenewe umuntu isukamwe amavuta kugira ngo agende abohora abo bantu, arwane n'izo mbaraga. Rero umukozi w'Imana wasizwe ashobora gusengera ikintu wowe wisengeye kikanga. Tuvuge n'urugero, hari abantu bamwe twagiye dusengana batabyara, uyu munsi barabyaye, suko nabo batasengaga, ariko amavuta Imana insutseho uburyo inkoreshamo ni buri hejuru. Ni ukuvuga urugero naguha wenda kugira ngo ngarutse mu buzima bwacu busanzwe. Twese turi Abanyarwanda, ariko tugira abameya, tugira aba general mu buryo bwa gisirikari, tugira abapolisi bakomeye. Bari abantu bose en general ni Abanyarwanda, ariko ntidukora bimwe bitewe n'uburyo bahamagawe, bitewe n'uburyo basizwe. Uriya mupolisi cyangwa uriya mu general yabanje kuba umusivili nkatwe, nyuma yitwa generali kubera amavuta bamushyizeho n'ibyo bamukoresheje. So rero kwisengera ni byiza, ndanabyemera, ariko nanone abantu babyumve bakeneye n'amavuta agufasha gusenga, kuko ni ku bwami bw'Imana bwubatse. Uyu munsi wa none urugero naguha, cyakoze wenda we kuko uri umunyamakuru, hari igihe wagira iyo feva kurusha twebwe, ariko uko umuturage usanzwe ashobora kujyana ikibazo kwa perezida n'urugero, uburyo cyakihuta cyangwa se uburyo byakihuta kugira ngo ahure nawe ntabwo bingana n'uburyo minisita yajyayo. Urwo rugendo ntabwo rureshya. Minisita ashatse kujyayo bishobora kumworohera cyane kuruta wenda uko umuturage yaza kujyayo bamusaba biranyura. Niko no mu buryo bw'Imana, ubwami bw'Imana, abo basizwe Imana hari ikibavugaho kugira ngo bafashe abantu bayo. Kandi iyo uhuye n'uwasizwe byanga bikunda ubuzima bwawe burahinduka, kuko n'icyo Imana yabahamagariye. Icyo ni kimwe, ndumva icyo ngisubije muri ubwo buryo. Ikindi warubajije kijyanye nacyo? Nabajije kijyanye n'umuhamagaro wawe n'icyatumye utangiza itorero rya Zarafat. Umuhamagaro wanjye rero, numvise ubutumwa bwiza, nihana ibyaha n'ibisa nabyo, nakira Yesu nk'umwami n'umukiza muri 1995 niko nababwiye. Hanyuma ntangira inzira y'agakiza, ntangira kuba mu nzu y'Imana, ndicara barambwiriza, ndicara baranyobora, ndicara banyigisha gukorera Imana, mba muri urwo rugendo. Umuhamagaro rero
urebye icyo gihe si nabwo wavuga ngo nicyo watangiriye, kuko iyo dusomye Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ibwira Yeremiya iramubwira ngo nakumenye ukiri urusoro mu nda ya mama wawe, nagushyiriyeho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Imana itumenya tukiri insoro, kandi buri muntu wese uri mu isi afite impamvu yayijemo. Burya nuko hari igihe umuntu atabimenya, ariko buriya nawe mu buto bwawe ntabwo abantu bari bazi ko uri umunyamakuru, ariko burya wari umunyamakuru nubwo uri kubikora uyu munsi. So gutangiza itorero, numvise ijwi ry'Imana, ni Imana yabinsabye gutangiza umurimo w'Imana, ndetse mbanza no kurwana nabyo, numvaga ko atari ijwi numvise ry'Imana, ariko nza kugera igihe nsaba ibimenyetso ndabibona. Nsaba abayobozi ba myaka 10, cyakoze icyo kintu ntabwo cyamenyekanye cyane kuko nta kamera nagiraga, nta naga telefone nari mfite kabifata, nari nkiri mu butayu butanyemerera kubona ibyo. Icyo gihe rero nibwo nasengeye umuntu, mbona ararebye, nanjye numva ndikanze. Byari biturutse kuki, hari igihe twigeze gutumira umukozi w'Imana, noneho ahantu twicara ku rusengero rwo ku Gisenyi, iyo wicayemo abakristo baza ubu bareba ku ruhimbi, iyo wicaye ku ruhimbi bareba bamanuka. Noneho hari umudamu wari urimo wagenderaga mu igare, nkajya numva ijwi rimbwira ngo nimusengere, nkavuga ngo hoya, irindi rikambwira ngo ushobora kumusengera ntahaguruke ukaba wikojeje isoni imbere y'abakristo. So numiye uwo mukozi w'Imana muri icyo giterane, yaje kumusengera ava mu igare, n'ubu ni umukristo mu rusengero, muje namubereka arahari rwose. Icyo gihe rero nibwo ahagurutse ryajwi riragaruka rirambwira ngo dore icyo wanze gukora ngikoresheje abandi. Bukeye rero niho nasengeye uwo wabanaga n'ubumuga bwo kutareba, arareba. Naho natangiye kumva ko bishoboka ko Imana yankoresha mu buryo bw'ibitangaza, ntangira kubisengera n'amayerekwa nagendaga ngira, Imana ikagenda ibwira uko biragenda. Imana iguha umugisha. Ikijyanye n'umukozi w'Imana rero dutumiye, bamwita Prophète Neema Skatenda, araturuka mu gihugu cya Kongo Kinshasa, arafite amatorero menshi ku isi hose. Mu by'ukuri tujye twubahana, nanjye nubaha amavuta ye, ni umugabo ukomeye cyane ukoreshwa ibitangaza bikomeye, no kugira ngo atwemerere kuza ni ubuntu bw'Imana. Ariko igikuru nabwira abantu, twamaze kubyemererwa, yarabitwemereye, azagera hano ku itariki 7, atangira igiterane ku itariki 8, azava hano ku itariki 12. Icyo mbasezeranyije, icyo mbabwiye cyo ni kimwe, wanditse iryo zina gusa Prophète Neema Skatenda muri YouTube channel, wahita ubona ibyo nkubwiye. Si ngombwa ko mvuga ibintu byinshi, ariko ni umugabo Imana ikoresha ku rwego rwo hejuru, ni umugabo wuzuza amastade, ni umugabo ujya mu gukora ibiterane n'abazungu, ibintu bikaba ibindi bintu. Ari ku rwego rwa bakozi b'Imana bakomeye, ba Benihin, ba Robert Kayanja, nyakwigendera Tibi Joshua, ba Oyedepo, ba Yongichu, ari kuri urwo rwego. Rero kumwakira hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, kumwakira hano n'umugisha, ndumva tuzagira ibihe byiza. Ndumva aricyo namuvugaho, wenda niba hari ibindi muramumbazaho. Murakoze cyane. Hari umubyeyi mwicaranye ntabwo twamumenye, yego, niba byemewe yatwibwira nkabona kumubaza ikibazo. Murakoze. Nitwa Kayitesi Jean d'Arc, abandi umukristo w'itorero rya Zerafati. Murakoze cyane. Umumaro wanyu cyangwa se niba hari role mugira mu itorero nayo mwahitubwira, kuko kuba mwicaye aho ngaho hari icyo bisobanuye. Murakoze. Ndi umukristo wa Zerafati nk'uko nabikubwiye, ariko kandi nkora n'umurimo muri protocole y'urusengero. Murakoze cyane. Uruhare rwanyu muri ibyo byose bagiye bavuga bibera hano mubibona, ibindi bikaba mwabyumvise cyangwa se hari amakuru mubifiteho. Ushize hari ikibazo twabajije Bishop tumaze se, bari abantu nta mpanuka ishobora kuba mu rusengero bitewe nuko asengeye umuntu akaba yakwikubita hasi. Ngize amahirwe ubwo mukora muri protocole, bigenda gute kugira mu bibere maso hatagira umuntu uza kwikubita hasi, abe yavunika, abe yagira indi accident? Bigenda gute? Murakoze.
nk'uko nakubwiye ko mba muri protokole ni umurimo w'Imana kandi ni umurimo dukorana umwete ndetse n'ubushishozi n'ubwitonzi kugira ngo tubashe gufasha abo bantu. Iyo abantu bariho babohoka rero uba maso kugira ngo wa muntu uze kumufasha muri kwa kubohoka kwe ataza kugwira intebe, ataza se kuba yakubita umutwe hasi, tukamuba hafi. Tugerageza mbese gukoresha abantu babishoboye kugira ngo dufashe wa muntu abohoke neza yisanzuye, atagira n'ibindi byamubangamira. Murakoze cyane. Akabazo kanyuma nsorezo mbaza Bishop, hari abantu babona kuri hari amavideo yanyu nabonye uko muri kubwiriza, hari abantu baba bari iruhande ameze nka kamvuye ngo nka God abarinzi. Umuntu akibaza ni ngombwa ko mushumba bari kumwe n'abantu nakwita abarinzi mu rusengero? Bari abantu bafite umumaro umeze gute? Hanyuma muze gusoza muduha message y'umwihariko mwabwira abanyarwanda bazakurikira iki giterane, nicyo nubwo mwigize kubikomozaho, ariko ikintu cy'agaseke kihariye muze kugasoreza ubwo Joel araza ko arimo dusoreza hafi kugira wenda ngo asoreze rimwe kugira ngo tujye no mu bindi. Uriya mu mama ntabwo ndamubaza ikibazo kimwe kugira ngo mbaze igisa n'icyo yabajije gatoya. Ndashaka kumubaza mu matorero menshi ari hano, kubera iki wahisemo gusengera muri Zeravate Holy Church hano mu Rwanda? Birumvikana aho umuntu yahagiye hari igihe ngo atahava cyangwa akahaguma. Wowe hari igitangazo usibye wenda abandi bantu baba wagiye ubona, hari igitangaza wenda Imana yaba yarakoresheje Bishop kuri wowe wenda akaba ariyo mpamvu ugati hano hantu sinzahava, nemewe no kuhashyira n'umuhamagaro wanjye wo kuba protocole? Umuntu ashobora kubyibaza. Urakoze, ubivuze neza. Buryo umuntu ntago yakwishimira kuba ahantu nta kintu yahungukiye. Ndi umukristo wa Zerafati ariko ntabwo ari hano natangiriye. Nahisemo rero kukuza hano ndetse no kuhaguma kuko ubwanjye nahaboneye igitangaza. Nanjye ndi mu bantu baje nanjye bafite ibibazo, baje bafite uburwayi bukomeye ndetse butari bworoshye, ariko mpabonera igitangaza cyanjye ndakira. Narifite uburwayi bukomeye bw'umugongo wari ukeneye kubagwa, ariko ngeze hano mpura n'umushumba mu mavuta ye aransengera, uwo mugongo urakira. Uyu munsi murambona ndetse muranyumva ko mba no muri protokole. Ntago waba muri uwo murimo udafite umugongo udakomeye. Ni bimwe rero mu byanteye imbaraga zo kuvuga ngo ntago nzavirira amavuta y'umushumba wa Zerafati. Wari umaze nk'igihe kingana iki wenda urwaye uwo mugongo? Hanyuma rero njyewe ikibazo kindi wenda nyibaze uriya mupapa uri hirya nk'umukristo wenda usanzwe, ubibona gute muri iki gihe ikintu kijyanye n'ijambo ry'Imana, ko tuzi ko Imana ari imwe, Imana dusenga twese ari imwe, na bimwe bamwe bavugaga bya mbere bavuga ku bijyanye n'abapfumu n'ibiki byose ko bose bizerera ku Mana imwe. Hano ku isi dufite amadini menshi, amatorero menshi atandukanye, ariko yose ugasanga nubwo ari miliyoni aragenda agahurira ku Mana imwe. Muri iki gihe kubera amatorero cyangwa se amadini yagiye aba menshi, mbona mu minsi mike cyane iri imbere hano bashobora kuzajya banatanga na promotion kugira ngo babone abakristo, kuko usanga umwe avuga ati mu itorero ryanjye ryanguze ntabwo dushyiramo ibintu bijyanye n'amananiza, uraza niba uri umukobwa uzageza wisiga uko wishakiye, uzambara uko wishakiye. Undi washyiragamo ayo mananiza akagenda abura abakristo. Ugasanga bamwe baravuga bati cyo bundi ari ikiganiro twakoranye n'undi mugabo aravuga ngo mu itorero ryabo bitewe n'ukuntu bagiye babuza abantu kera ibiki n'ibiki, ngara abakobwa benshi bagumiwe babuza abagabo kuko itorero ryababwiraga ngo bariya ntabwo mukwiriye gushakana nabo. Ubwo ngubwo no kwanga abo bantu ntabwo bari abakristo. Urumva, so ibyo bikaba byarabagizeho ingaruka. Muri iki gitorero amatorero yose yabaye menshi kandi ari gusa nkaho ari guhangana, ni competition, kandi twese turasenga Imana imwe. Biriya ntabwo byatuma umuntu utaraba umukristo, umuntu utarafata inzira anacika intege akabivamo akavuga ati biriya bintu nabonye byarabaye inuza. Hanyuma se Imana niba ari Imana imwe dusenga, ko kenshi na kenshi rimwe na rimwe du challenginga cyangwa se
ikarobanura ku butoni kwa kundi bajya babivuga ko amakipe aba ari mu kibuga ari abiri abagiye gukina umupira yose agasenga imwe igatsinda indi, ko Imana idashyiramo fairness ivuga ati ndabaha 50-50. Utubwire nk'umukristo. Urakoze cyane, nubwo ikibazo cyawe cyabaye kirekire cyane, hari ibyo ntumvise neza, ariko genda ndavuga nkanjye nk'umukristo n'icyatumye mba umukristo. Ushobora kuvuga ngo Imana ni imwe, jewe Bibiliya nizereyemo imbwira ngo Yesu niwe nzira, ukuri n'ubugingo. Jewe namwemereye rero nk'umwami n'umukiza. Maze kumwemera nk'umwami n'umukiza, ibyo kujija abandi sinabijyamo ngo menye uyu inzira yagendana n'Imana niyi. Jewe maze gukizwa nashatse kujya muri uwo murongo, kumenya ko Yesu ari we nzira, ukuri n'ubugingo, muha ubuzima bwanjye. Mpindukira muri Yesu, hanyuma ndamwemerera kuba data. Iyo ufite umubyeyi umubwira byose. Hari ibyo unshobora kutakubwira wowe, ariko iyo ndi mu cyumba jewe nanjye w'imbere ngira Imana nkamenya icyo nyibwira. Ushobora kumbona muri costume, ariko iyo ndi jewe n'Imana yanjye mfite uko mvugana nayo, ndi ku karago, mfite uko ndirira imbere y'Imana. Rero yego harabakubwira ibyo bashaka, hari igihe bibagiza inyungu y'Imana. Kare Bishop hari kibazo mwabajije, aravuga ngo hari ko Imana igusiga, ntigusiga cyangwa ntiguha umwuka w'ibitangaza cyangwa ikaguha impano y'ubutangaza kubwa Bishop cyangwa kubw'umukozi w'Imana, iguha kubw'abakristo, kubw'abari ku bwoko bw'Imana. Niko yamagaye Mose ku bwoko bw'Imana kugira ngo imuhe ibitangaza, ariko bigamije kubakura mu buretwa. Rero kuri jewe maze kugendana n'Imana muri ubwo buryo, hari uko mbonana n'Imana, nkuko nanjye uko mvugana n'abana banjye, hari uko twifungura bakambwira, kuko hari relation twagiranye. Je mbona relation ya mbere na mbere niyo umuntu bwite n'Imana ye, hanyuma abakozi b'Imana bakatwigisha kwegera iyo Mana mu bumana bwayo, bakadufasha gusenga. Sinzi ari byo wabajije bindi ntafashe neza, ariko ku bwanjye jewe nabaje ni kubera iki nyine bisa nkaho ari amarushanwa muri iki gihe. Amatorero yabaye menshi, amadini yabaye menshi, kandi yose agaruka ku Mana imwe, Bibiliya ni imwe, ijambo ry'Imana ni rimwe, ariko amatorero uko agenda yiyongera niko abantu bagenda bacanganyikirwa kumenya iry'ukuri n'iribeshya. Guhamagarwa no kwihamagara ni ibintu bibiri bitandukanye. Hari abahamagawe, hari n'abihamagaye. Abihamagaye bihuze na cya kibazo yabwiye ngo Joel akashaka gukora ibitangaza, ati nanjye mbwira umwuka w'ibitangaza. Nuvuga ngo jewe nakubonye wowe, tujye mu buzima busanzwe, nabonye wowe muri domaine yawe ya journalisme, hari ibyo ukora byiza kandi ubikora neza. Aho kuza ngo njye ku maguru yawe unyigishe uko naba nanjye journaliste mwiza, nanjye mare imyaka nk'itanu nkukurikira, mumwigishwa wawe, nkuwekera kamera, ngende niga neza ukuntu ubikora, nanjye nzabe uwe umaze kunyereka inzira. Kuko isi hari ukuntu yihuta, umuntu agashaka gukira vuba cyangwa agashaka kujya muri ayo mavuta vuba. Jewe icyo ndi bukore, maybe nzagura kamera nziza nk'iyawe, mare iminsi 3-5, hanyuma menye gukora, hanyuma ngusenye wowe kugira ngo mbone kujyaho nkora. Ariko sinzakuvanaho amavuta yawe cyangwa ubumuntu bwawe cyangwa professionalism yawe uko nakora kose ngusenya, ariko sinavana professional, kuko wowe hari igihe wabikoreyemo, hari ukuntu Imana yaguhamagaye. So ndibaza ko benshi hari benshi bagendera, kuko numva nanjye n'umukozi w'Imana, ariko ntagendere mu mavuta, ntagendere mu kwiga, mu gupatienta. Bishop yigeze kuvuga ngo igitangaza cya mbere yakoze hari nka 2013, ariko yari kandi nakongeraho gato kuri icyo kibazo yarabajije kivuga ngo ko amatorero abaye menshi, abantu ntibazageraho bagacanganyikirwa. Icya mbere nta nubwo yari yaba menshi, aracyari makeya, kubera ko ni gake unyuze mu makaritsiye hafi ya hose, aho usanze butike uyisangamo inzoga, utubari turiyongera cyane. Niba twiyongera rero ni ukuvuga ngo tugize umugisha tukagira n'amatorero avuga ubutumwa bwiza,
byaba ari umugisha muri sosiyete yacu. Icyo bimaze ni iki? Mbere twari dufite igitangazamakuru kimwe hano nakita televiziyo Rwanda. Uyu munsi wa none turi kumwe namwe muri bitangazamakuru birenze 5, 6 kandi byose nibyaje. Ese ubu nta mumaro bifite kuba mu gihugu dufite ibitangazamakuru byinshi? Hari inkuru Joel ashobora kubona, ariko hari niyatabona igisiraje ikaba yayibonye, bigafasha abakurikira itangazamakuru kumenya amakuru menshi. So amatorero abaye menshi avuga ubutumwa bwiza, nta bindi biraho byafasha kubaka ubwami bw'Imana. Numva rero kugira amatorero menshi atari ikibazo, kuko hari ibintu amategeko ya leta atajya kura mu muntu, ariko amatorero abapasiteri bashobora kumukuramo bikemera. Ushobora gufunga umwana akajya kubera ko yibye, nyuma y'imyaka 6 akagaruka, nyuma y'ukwezi kumwe ukongera ukamufatira mu kindi cyaha ukongera ukamufunga. Ariko umuntu wageze imbere ya Yesu abireka, nta gifungo kibayeho kandi agahinduka burundu. Rero numva amatorero abaye menshi bitaba ari ikibazo, kuko dufite umugisha wo dufite ibinyamakuru byinshi mu Rwanda, tumenya amakuru atandukanye. Numva ariko nakongeraho Imana ibamugisha. Reka mbaze Robert, turimo tugenda tuza gusatira umusozo. Robert ni umuntu uzwi cyane mu bintu by'ibitaramo bya gospel. Iyo uvuze iryo zina abantu benshi barabimenya mu gutegura ama event ya gospel n'ibindi nk'ibyo. Hangaha muri iki giterane uhari nk'umutezi w'ibiraka, uri umukristo nawe wa Zerafati Holy Church, bimeze gute? Noneho nka coordinateur mwavuze yuko kuwa 6 hazaba dine muri Serena Hotel, kandi muvuga ko izaba irimo abantu bakeya. Muzakoresha iki mu kurimita abantu ko nta wanga kurya no kunywa, kandi mwavuze ko nabyo bizaba birimo, ndetse nta n'uwakwita kwifuza kubonana n'uriya mukozi w'Imana Neema ndetse na Bishop by'umwihariko biteguye gute bya dine? Uragira icyo ubidusobanuriraho gatoya, unatubwira nyine gatoya kuri Skatenda mwatumiye. Reka ikibazo ngo igisubizo mpereye nyuma ndaza kwivuga ndangiza. Okay. Igiterane uko giteguwe Bishop yabivuzeho, ariko reka mvuge kuri dine. Dine iteguwe mu buryo uri professional. Twashatse ko uyo muntu ni high profile. Dukenera ko n'abanyarwanda twabakorera ikintu cyiza, ariko nabo bagahura face to face. Yego. Igihe wakoze dine muba muri bake. Abo bake rero bazagire n'umwanya wo gusangira nawe, babonane nawe, abwirize, hanyuma habe no kubonana nawe umubaza nk'ibibazo waba ufite. Kenshi nta n'abandi bakenera kuzagira nka entretien privé. Icyo gihe ushobora no kubidusaba tukareba uko byagenda. Uko iteguye rero, dine izabera muri Serena. Izabera muri Serena, hari kurya no kunywa. Yes. Hari ikiguzi rero. Serena ntabwo tuzagenda, ntabwo bayiduhera ubuntu. Hari ikiguzi gihari, ni ukuvuga ngo umuntu uzajya muri Serena azishura 100,000. Muri ibyo 100,000 si ikiguzi cyo kujya muri Serena gusa, hari no gushigikira uyu murimo w'Imana. Okay. Kujya muri Serena ni kimwe, ariko hari byinshi turiho turakora, nibi turimo ni imyiteguro. Nabyo hari ikiguzi cyabyo. Hari byinshi bizakorwa nabyo bikeneye means, bikeneye amafaranga. Rero umuntu wese uzajya muri Serena so gusangira gusa, azaba anatwereye umurimo w'Imana uzabukorera. Okay. Icyo si ikiguzi cya Serena gusa, ariko ni nko kwitanga kugira ngo n'ibikorwa byose bigende neza, no guha umugisha umurimo w'Imana, nawe azaba ashigikiye umurimo w'Imana. Rero tuzaba turaho, hari abaramyi bazaba bahari. Hari Aline Gahongayire, hari Serge, hari na Kanuma Damascene, hari n'abandi muzagenda bubamenya mu minsi iri imbere. Abo bose bazaba bakora entertainment mu gihe turi gufata ifunguro, byose biteguwe neza. Hari nimero rero umuntu akontakta kugira ngo abone tike.
akontakta nimero 07 8 8 50 0050. yego Abandi bashaka kubivuga neza bavuga ngo ibihumbi 07 8 8 ibihumbi 5 50. Iyo uhamagaye iyo nimero iguha ayo makuru yose ya dine, hanyuma hari no kwishura. Biri simple cyane, hari ushobora gukoresha momo yawe ugakoresha kode itorero gira kode ni akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1, hanyuma agakurikira kode yacu ni 31 32 00. Iyo niyo kode ya Zerafati, hatandika Zerafati. Mu gihe ubonye ko wishuye, iyo screenshot urayiyoheza kuri ya nimero 0788500050 kugira ngo tuguhe tike yawe cyangwa invitation yawe. Iyo invitation tuyikohereza aho uri hose mu Rwanda. Okay. Tukayikohereza uko ifite na QR code ya security. Buri muntu tike ye yose izaba ifite n'izina ryawe. Uzagera hariya bazisha muri scanner igahita igaragaza table yawe tugomba kugushiraho. Okay. Uko niko biteguwe. Yes. So wambajije Robert rero muri gospel ufite izina wagiye utegura ibitaramo bitandukanye, n'ubundi uri muri iki giterane nka coordinateur, nk'umurimo w'Imana nk'akazi, n'ubundi kwa kundi umuntu aza akakubwira ati mfite event ngo n'unyo untegurire, byifashe gute? Wabaje niba ari kiraka, ntabwo ari kiraka. Umukozi w'Imana Bishop yatangiye avuga ngo hari abahamagawe, twese twahamagawe mu buryo butandukanye. Jewe Imana yansize amavuta ya organisation. Ibyo uvuga bya kera ni ibyo nyine kuva muri bibiri ko organiza ama concert n'ibiki byose n'ibiterane by'ahandi, yego. Ariko hano mpari nk'umukristo, nk'umwana w'itorero. Okay. Ndi umwana w'itorero hano, ntabwo ndi gukorera ku kiraka. Ndi umwana w'itorero, nasanze ko nkenewe muri organisation y'iki giterane. Umushumba arabisaba ati ube coordinator. Mbikora nk'umwana w'itorero, nkuko bambwira ngo hagarara hariya kuri protocol winjiza abantu, niko nabikora. Ubwo hari igiye kumbaza ngo wisanze gute hano, kuko ndabizi ko uze amakuru yanjye yose. Ndi hano kuva mu gihe cya Covid. Yego. Ibyo muvuga by'ibitangaza nanjye ndi umwe muri ibyo bitangaza. Urumva ko amatorero yose yarafunze. Namenye umushumba muri Zoom, za Zoom meeting. Umuntu arambwira ati kuri umeze nabi muri iyi minsi, wakurikiye ibi. Nanjye nk'umuntu wabaye mu itorero cyane, umunyamakuru yaje kubibaza aho gato cyagihe, ndavuga reka biya bintu sinari bwakabuboke. Ariko mbonye ibitangaza birakoreka, ndavuga wasanga nanjye igihe cyanjye ari iki, reka nkurikire. Ndakurikira, aravuga ngo sengera amazi. Tugiye cyo gusengera amazi muri Zoom, mfata icupa ryanjye mu rugo, turasenga twese ati dusengera amazi, dusenga. Hanyuma nari maze iminsi meze nabi cyane kabisa. Umutwe nari umaranye igihe kirekire cyane, ndaza kubivugaho. Ariko iryo joro no gusinzira nari maze nka insemaine ntasinzira neza. Ndanywa sinzira kuva ku ntebe kugira ngo ngere mu cyumba nari ntangiye gusinzira. Ndavuga uyu mutipe si ibi bintu se n'ibiki, kuko aho nakuriye ntitwakuriye mu biryo bitangaza. So byari bingoye kubyemera. Then mbona biciyemo, ntangira rero gukurikira rero iyo Zoom. Bafunguye amatorero dimanche ya mbere nari naje hano, ariko sinaje nk'umukristo uje gutembera muri ditorero. Ariko mfite ibibazo bindi. Jewe ho ni kimwe, kuba ndwaye, nari maze indwara y'umutwe nyimaranye imyaka 37. Kuva mfite 14 abanzi twakuranye cyangwa aho abamdeze ababyeyi barabizi. Kuva mfite 14 ans narwaye umutwe birananirana, ndabyemera. Hari ikintu ubona nacyo mu buzima tunaracyemeye.
so no mu modoka yanjye mba mfite nabaga mfite ibinini FRRG iragenda nayo so jewe ntibyanjaga cyane ariko umwana banjye uzi kugira abana b'abasore ukabona ko byanze umwana ukamuvuza ahantu hose biranga scanner n'iki byose biranga umwana yagera mu gihe cya examen ndibwira nti ariko se wa mugabo yansenge tutanarabonana muri Zoom nagiyeyo naje hano n'abana banjye yes ntacyo namubwiye ndamubwira kuko we namubwiye ngo ndibuze gusenga tutananavugana ati sawa ngeze hano ati wazanye n'abana bawe ngwino hano nibaza ukuntu atsabye abana banjye tugera hano imbere aha abona imfura yanjye ati arwara umutwe uyu agize gutya ati ariko n'uyu mwana wundi arwaye umutwe kandi uyo wa kabiri niwe byari bibi cyane kuko yari amaze n'umwaka yarawurase w'amashuri n'iki byose bimeze nabi naho bimeze nabi naho twari twicaye yavuga ngo sound imeze nabi mu mutwe ashaka gusohoka araza asengera amazi hariya aramubwira ngo yakarabe maso ndababwira ko kuva uyu munsi kugeza ubu umwana wanjye yarakize wow n'uwo mukuru yarakize mukuru we ntibyari grave cyane ariko we yarakize amen jewe naho ngarutse indi semaine ateriko se kumbona ikibazo cy'umutwe urumva nafashe cyagiye ninywera mbone bitotsi ibindi nabibwiraga ko hari ikintu ubona nacyo ndavuga imyaka 37 ngiye kuvuga ngo umutwe reka mbyibagire ubu nzawubana nawe n'ubundi nibwo buzima bwanjye ariko ndi hano kandi arasenga ati Robe ngwino hano ko ikibazo cy'umutwe ndabwira icyo cyose nakikubwira ko kimaze 37 nawe ni kubikivuga neza arabi ambwira ngo mwaya kuri aya mazi karaba no mu mutwe ndababwiza ukuri kuva uyu munsi yari mu kwezi kwa gatandatu kugeza uyu munsi abanzi ngenana n'imiti y'umutwe niwanjye ntawe ukibaho umuti mutwe ndi muzima iyo kaje ni kakundi wiba mu izuba ukumva birakuriye niki maze kubona ibyo ndavuga rero ninjiye mu itorero reka ubusanzwe muri kamere yanjye aho ninjiye ndakora ndavuga icyo bazansaba cyose nzakora rero sindi mu kiraka ndi umwana w'itorero ndio ndakora.